Ndongeye ndabasuje mwe mwese tujya tubana hano umunsi ku wundi hano kuri filime yaciswe Urwobo rw'Inzitane. My friend, ndagira mbwire ngo ibibazo byakomeje kuba bya byinshi cyane hano kuri filime yacu. Abantu benshi bakomeje kwibaza ni ese biri buze kuba byarangiye ute, cyangwa biri buze kuba byagenda ute, bitewe n'ukuntu twagiye tubona ibintu byinshi bigiye bitandukanye hano kuri filime yacu, ndetse no mu bindi bigiye bitandukanye. My friend, ndagira mbwire ngo burya muri ubuzima bwacu abanzi bacu duhorana nabo. Icyo kintu ndakeka ko abantu benshi batakijya bakibaza mu buzima bwabo, nyamara that's real. Abanzi bawe iteka baguhora iruhande. Ahubwo ikibazo ni iki? Ikibazo ni ukuvuga ngo ese wamenya umwanzi wawe gute? Naho bo baduhora iruhande, kandi nibo baba batweretse ko batwitayeho. My friend, reka mbabwire, muri ubu buzima turimo bwa buri munsi duhura n'ibidushuka, duhura n'ibitwangiriza kenshi cyane, duhura n'inzitizi nyinshi cyane, ariko ntabwo result za nyazo ari uguhita nawe ugambana. Ku iyi filime yacu yiswe iyi filime yacu dukunda cyane yiswe Urwobo rw'Inzitane, nakubwira ko hari ibintu byinshi bigiye bitandukanye twagiye tubona. Urugero nakubwira ko Julia ndetse na Juliet ubu ngubu tuvugana, ese uratekereza Juliet abashije kuba yamenya ko Juliet amenye ko ibyo barimo byose barimo kuba bamukina, wabigenza? I mean Julia amenye ukuri kuri kujya mbere kose, urakeka yabigenza ne? My friend, ndagira mbwire ngo Juliet na Julia ni abana b'impanga, ariko kuba ari impanga ni kimwe, no kuba bakorana 100% ni ikindi. Mwibuke neza ko mwabonye uburyo ki Julia ndetse na Juliet, uburyo ki Romeo yari yatangiye kuba yarota inzozi mbi, arimo kuza kwicwa na Julia. Nese Julia ko aje kuba yamenya amakuru akomeye cyane, nubwo nari natinze kuba nabibabwira, Julia bamubwiye ko uwo babana atari we mwenyewe, mwenyewe nani, mama we wa nyawe. Kubera iki? Ahubwo se hari ikintu ndi kwibaza: mama we wa nyawe ni uwuhe, ko abo turimo kubona bose bari kuba bagaragara nk'aho atari nyina? Ese nyina we ni uwuhe? Mama we ni uwuhe? My friend, ndagira ngo nkubwire ngo burya duhura n'ibibazo byinshi cyane, ahubwo akenshi na kenshi ibibazo tuba dufite biba biri hafi yacu, yuko twe tutajya tubyitaho ngo tumenye ati wagwane. Naho akenshi na kenshi ibibazo tugendana nabyo, kuko ndakeka ko hano mwabashije kuba mwabona ukuri kose. Hano twabashije kuba ndakeka ko nta muntu utabashije kuba yamenya ati ese ni ibiki birimo kugenda bijya mbere hano kuri filime yacu. Hari abantu benshi bibazaga ati ese ni ibiki? Ese biri buze kuba byagenda ute? Gusa byo ukuri kwa nyako kwagiye hagaragara, ukuri kwa nyako ubu nakubwira ko kuri ku karubanda. Ibyo bakoze byose, burya ibyo ukoze nibyo bikugaruka. Ndagira ngo nkubwire ngo Gafaranga ndetse n'uwo twakita nka madamu we babashyize hanze ko babesha Julia, uwo bari kumwe atari bo babyeyi be. Ndagira ngo nkubwire ngo Julie abashije kuba yamenya ibi ngibi, bimutera ikibazo gikomeye cyane, bimutera ikibazo gikomeye cyane. My friend, nawe byagutungura. Ibaze kugira ngo ubu umaranye abantu nabo igihe kinini cyane, nujya kumva wumve ngo ntabwo ari bo babyeyi bawe ba nyabo, nyamara uwo yafashe nabi kuva kera kose ntabwo azi ko ari we mubyeyi we wa nyawe. Ese kubera iki wa mugani abo twakagombye kuba twitaho nk'ababyeyi bacu ari bo tuba turimo guhemukira? Ndagira ngo mbabwire ngo icyo nakubwira cyo, burya akantu k'amaraso karakora cyane. Kuba Julia amukubita akamwihorera si uko. Julia amunaniye, ahubwo yuko aba amufata nk'umwana we. Burya reka nkubwire ngo amaraso nicyo kintu cya mbere kiba gikenewe, maze ibindi byose bigahita byikora. Nicyo kintu nakubwira cyo gusa. Byo ndagira ngo nkubwire ngo wowe tubana umunsi ku wundi, gatanu ku kandi, hano kuri filime yacu. Abantu benshi baribaza ni ngo bari kubatindira, ariko icyo nakubwira cyo mwihangane. Burya umuntu nyawe, intwari nyayo, irihangana ikanesha kugira ibashe kuba yanesha umwanzi. Nicyo kintu nakubwira cyo. Naho ibintu byo kuba washira umuntu ukamushyiraho pressure ntabwo ari ibintu bya nyabyo, ntabwo ariko kuri kwa nyako. Nicyo nakubwira cyo. Kankubwira ngo niba twaragiye tubona ibintu byinshi bigiye bitandukanye hano kuri filime yacu, ndagira ngo nkubwire ngo witegure ko uyu munsi wa none everything, buri kimwe cyose wumva ko wabonye hano kuri filime yacu, tugiye kuba twakiganiraho uyu munsi wa none. Byose byose tugiye kuba twabiganiraho, tumenye ati ese ni ibiki, ese biri buze kuba byarangira gute? Ndagira ngo mubwire ngo wowe twabanye kuva kera kugeza kuri uyu munsi wa none, ndagira ngo nkubwire ngo nimwibaze ibintu byinshi cyane kuri filime yacu, kuko hari byinshi cyane mwakagombye kwibaza, ariko sometime ntabwo byose biba ari ingenzi kuba byamenywa. Ntabwo ari ingenzi byose kugira ngo ube wamenya ati wagwan, ati ese ni ibiki birimo kugenda bigaragara hano? Gusa byo nyuma y'uko Julia amenye amakuru, ubu yarakaye, yabaye nk'igisamagwe, yarakaye cyane, ameze nk'intare yica n'amahembe. My friend, ndagira ngo mbwire ngo niba uri kureba isura ye, urabona ko atari isura isanzwe tumuziho. Ha, ndagira ngo nkubwire ngo urwishigishiye ararusoma, niko baca umugani mu Kinyarwanda, ati urwishigishiye ararusoma. Kuba wariyitiriye uyu mwana ugatuma akubita nyina wa nyawe, akamufata nabi, byo byonyine no kumukoraho kikaba cyari ikibazo. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo byose byose uyu munsi bigiye kuba byarangira, byose byose bigiye kuba byarangira. Ese Romeo ari buze kuba yamenya ko aba bantu baba ari impanga bya nyabyo, nubwo abandi batajya babyemera, ariko harimo abemera ko bashobora kuba ari impanga? Hari abemera babonye, hari n'abemera ibintu bitewe n'uko babibona, bakemera ukuri kwa nyako. My friend, ntabwo buri umwe wese ushobora kuba wamuconfirminga ati ntabwo ari impanga kandi physically bigaragara. Ni gute? Ahubwo umuntu ufite ubwoba ni Juliet. We ntabwo ashaka ko Julia amenya ko yagarutse, kubera ko aramutse abimenye, ibyo byonyine byateza ikibazo gikomeye cyane, byateza ikibazo pe. Nicyo kintu nakubwira cyo. Gusa byo umurara wacu cyangwa umukobwa wacu twemera cyane ku zina tuzi cyane nka Julia, ni ibibazo gusa, ni ibibazo gusa. Sinzi ko ari buze kwiyumva neza nyuma y'ibyo abashije kuba yamenya byose. Gusa byo mama wabo wa nyawe we amaraso yahise yiconfirminga, ahita kuvuga ati byanga bikunde uyu ni wo muryango wanjye. My friend, burya amaraso nicyo kintu cya mbere kiba kibura kugira ngo umuryango wa nyawo wihuze. Nicyo kintu nakubwira, kikankubwira ngo wowe tubana umunsi ku wundi, wibaza ni ese ni ibiki birimo kugenda bigaragara hano kuri filime yacu, wibaza ni ese bitewe n'uko byatangiye, ese bizarangira gute? Gusa byo nakubwira ko ibyo wagiye ubona byose byari nk'itangiriro rya filime yacu. Ubu niho filime ya nyayo igiye kuba yaza, nyuma y'uko abantu benshi cyane bibaje ati ese izi mpanga bizagendekera bite? Gusa byo ndagira ngo mubwire ngo bakanguye intare iri muri Julia. Julia bakanguye igisamagwe kiri muri we indani. Ibyo rero nibahame hamwe bumve ibyo bikururiye. Yikururiye igisamagwekazi, babifata nk'imikino. Cyo rero nabagira inama yo kwemera urwaje, kuko ntabwo Julia ari buze guhagarara atamenye umuryango we wa nyawe. Ibyo byonyine kuba yumvishe ko abo abana nabo atari ababyeyi be ni ikimenyetso cya mbere gishobora kuba cyamuha kuba yizera ko agomba kuba yashaka ababyeyi be ba nyabo. Niba ari ubwa mbere ugeze hano, kora ku buto subscribe kugira filime tuze tubona.